Association Modeste e Innocent ikomeje ingamba zo kubaka umuntu mu banyarwanda hagamije umubano mwiza iterambere no kugira uruhare ku baturage mu bibakorerwa mu kugera ku ntego ami yakoreye mu nkingi ebyiri zafashije kugera kuri byinshi bishimwe uyu munsi kubaka imibanire myiza mu baturage no kuzamura uruhare rw'umuturage muri gahunda za leta ari nazo gahunda z'abaturage ku ikubitiro ami yahuje abakoze genocide yakorewe abatutsi n'abayirokotse binyuze mu kwishyira hamwe mu matsinda azwi nk'amataba y'umwe n'ubwiyunge ibi byazamuye intambwe y'umwe n'ubwiyunge hagati y'abatarabanaga neza aba kuze genocide natwe twari twarafunzwe twagenderana ikintu cy'ipfunwe n'ubwoba ugasanga aho turi tukumva ko mbese tufite nk'aho duhejwe mu banyarwanda ariko nyuma amiyaje kuza igenda iduhuza igenda itwigisha ituvana mu icuraburindi twari turimo n'abandi bakura mu gahinda twese duhuriza hamwe tugenda duhura haba mu biganiro ndetse nibwo twagiye duhurira no mikorwa nk'ibi ngibi dukora na twese turi kumwe imitima y'abantu bacitse ku icumu n'iyo abantu bafunze bagafungurwa yari iri ahantu kure kuko hari hahantu ufatanye urugendo n'umuntu ikigo cyo mugiye gukora ukagenda utunga urutoki uvuga uti uyu muntu ariko uyu muntu ariko ariko ubu ndi umuntu mubakize narakize nta n'inkovu nkigira nta gikomere nta nkovu kubera ibyo bikorwa byiza n'iyo mibanire myiza n'ibiganiro tugirana numva mbiyumvamo n'abo banyiyumvamo uko ndo nkubwira ameze niko nabo bamerera akayinyegereza nanjye nkabiyegereza ubuturumwe hamwe rwose umubano wacu ukomeje utamenya ko nibyo byigeze bibaho mu mitima yacu no mu migirire yacu rwose mbabwije ukuri ikintu cyo kwishishanya cyari gikomeye cyane ariko ingero zo kugaragaza ko cyavuyemo ni nyinshi cyane iyo ugiye ukaguza umuntu amafaranga ukayamuguza ta nta nyandiko kandi urugero ngiye kubaha ivanje mu rugo hari inka nyirayo ni umucikacumu ari Kigali aba ngaba buri utubana n'abantu rwose ndetse n'ibitangaza kuko rwose cyane cyane kirori cyabaye kuwacitse ku icumu cyangwa se kuwafunguwe nicyo cyakwereka ubwishishanye bwavuyemo ariko tukabikesha uyu muryango wa ami rwose icyo nababwiza ukuri batugiriye neza cyane ubu ngubu wabitekereza ni ukuvuga ngo yabanza kurwanywa n'abantu bamaze kwinjirwamo n'amasomo y'umwe n'ubwiyunge nyuma yo kubana neza baganye ibikorwa by'iterambere binyuze mu guhuza imbaraga zabo haba mu buhinzi n'ubworozi kubakirana guhana imiganda n'ibindi byinshi nabaga ahantu nyine muri ntuye nabihamitwe mbese genyine nuko abavandimwe banjye baza kumfasha nyine bati va hari ahantu babe itsinda ry'amataba nyine narabashimye cyane ni ukuri narabashimye cyane ntako batagize baritangaga bakaza bakayimfasha bagatwara imicanga hepfo aha bakavoma abandi bakavoma nibo mbese bayihagaritse nyine ni myiza twebwe twagize ibikorwa byinshi bitandukanye mbere dutangira uretse cyane cyane n'inyigisho twahawe zatugiriye akamaro ariko twagize ibikorwa noneho biboneka twabanje kuganira tugira isanduka y'amafaranga twatangaga dutanga ubwizigame tuwukoresha mu kugura ino mirima mu kugura imbuto no mu tundi tubazo ndetse tugira n'ikindi gikorwa cyiza tugirana cyo gusurana iyo hari uwagize ibyago si ikigona wacitse ku icumu cyangwa se n'uwakoze genocide twese tubihurira hamwe tugasurana umuntu tukamufasha ndetse tugira n'ibindi biganiro byo gufasha n'abandi bantu tutari kumwe mu itsinda tukagenda niba rufite ikibazo cy'inzu ya mugu ishaje cyangwa cy'igikorwa runaka dukorera no mu ngo zitari izacu zonyine ari uwacitse ku icumu turamufasha ari uwakoze genocide nawe tugenda tumufasha atari abari mu itsinda 20 abarokotse genocide yakorewe abatutsi bari bafite ibikomere by'umutima baregerewe muri gahunda y'isanamitima bafashwa kubisohokamo uyu munsi barashima uko babanye n'abaturanyi babo ami yatubereye umubyeyi cyane imitima yacu twese urumva nta muntu wari utuje nta muntu wari ukundwaga undi nta muntu wiyumvaga mu undi nta n'uwamubonaga nk'umuntu ariko
uhereye muri muri uwo mwaka badufashe batyo bakatwigisha wagendaga wiyumvamo neza wa muntu ukamushyikira neza bitewe cyane nuko twaje natwe guhita yaratubwira ati rero mujye mushaka abantu muhurira amira itwereka ko kuguma turi kumwe ari nacyo cyaduhera imitima amahoro ubisaba tubanye neza ubu rwose nta muntu nkunda nk'umuntu wafunze agafunguro nahuraga n'umuntu wacitse ku icumu niyo yaba ubona ankeneye ngo ngire icyizere cy'uko ankeneye mukuri ubwo nakekaga ko hari ibindi arimo ashakamo ami yagize uruhare rukomeye mu kurangiza imanza za gacaca zananiranye binyuze mu buhuza bwunga no gutanga imbabazi habaho gusonerwa ubwishyu kubarishijwe imitungo badafite ubushobozi ibi byatumye ubutabera bushinga imizi maze abaturage bariyunga hagati yabo amikoreje katwigisha tukakorana akaduhuza tukakorana amatsinda abangijwe n'abangije twakoranye amatsinda katwigisha turanyuzwe yemera gusaba imbabazi sinamenye umubare ntabwo twabishyize mu gaciro ni imbabazi twarazitanze ntabwo twagiye kuvuga ngo niba ari miliyoni cyangwa ari ebyiri mvuge ngo ntabwo twagiye mu byangirijwe ngo tuyihe agaciro kanini cyane ntabwo bari kunayabona turashyingirana turanatahana ubu ufite ikibazo akaza kukikubaza ariko mbere ntabavugisha gundi hari igikorwa cyabaye hano muri ngira hari imanza gacaca hari urubanza rusa nk'urukomeye twanagiranye n'urwego rw'igihugu bavuga ko urubanza rukomeye cyane aho hari imiryango 24 y'abatutsi yangirijwe imitungo mu gihe cya jenoside yangirizwa n'abantu iyo mitungo yangirizwa n'abantu bagera kuri 242 kuvuga ngo urwo rubanza rwari rufite agaciro ka 34 million ntabwo byari byoroshye kuko twaragendaga tukagera ubwo ku rundi muri babandi bangije iyo mitungo bikagaragara yuko nta bwishyu babona kufatanye na ami rero habayeho gahunda yo kwegera buri cyiciro wasangaga umuntu umwe mu by'ukuri yaragombaga kwishyura nka miliyoni zigera muri za 2 ariko wareba mu by'ukuri ugasanga n'ibihumbi 50 ntiyabibona cyangwa n'ibihumbi 10 ntiyayibona nuko ayo mafaranga yageranwa tuyagabanya abo ngabo bangirijwe imiryango 24 abo bose rero ku mpande zombi ari abangije imitungo ari abangijwe kugeza ubu ngubu babanye neza kuko na nyuma yaho baraganiriye bigaragara yuko dushimira umufatanyabikorwa wacu ami muri iyo gahunda y'isanamitima no guhuza abanyarwanda mu kubana twimakaza umuco wa ndi umunyarwanda nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'ubwiyunge abamaze kwiyunga baba bakoze jenoside yakorewe abatutsi ndetse n'abayikorewe batera igiti bahuriyeho kigaragaza intambwe bateye no kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge mu miryango yabo nafunzwe imyaka 12 irenga amezi makeya njye nafashe icyemezo cyo kujya kubona basaba imbabazi kubera ko nena natinye kujya kubasaba imbabazi kubera ko mbona ntari butinyuke kubagera imbere baje kuza kunyorohereza rero rwose imbabazi barazimpa pe dutera kino giti twagiteye mfatanije n'uwo nakoreye icyaha ariwe Mukansoro Beatrice kigaragaza ubumwe n'ubwiyunge kugira ngo n'abana bacu bazasange dufitanye ubumwe n'ubwiyunge imbere tutarahura na no muri ami wabonaga n'undi rwose ukamureba ukabona ko mutazanahura ngo munavugane naho bafungure ariko baje no kudusaba imbabazi yaje kudusaba imbabazi renzaho Tarisisi rwose turazimuha nta kwikeka ntaki urabona kiriya giti twagiteranye dufite ubumwe ntabwo twagiteranye dufite ubwikekwe ngize n'amahirwe ndabona kiriho kera tuzagisangira ivokeshesha tuziriho ndumva umwe azajya afata agakeke kamwe undi agafata kandi twaje guhuzwa n'ibyiza ntabwo twaje guhuzwa n'ibibi abana bacu bazakirya bishimye nawe iwe twagiye mu murima we duteramo n'ikindi nacyo kiriho kirazamuka kiriho kirakura pe n'ikindi kandi nacyo urabona ko rwose nta kibazo gifite ami yafashe mu mugongo kandi naremera abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi bababaye kurusha abandi ibaha amatungo magufi y'ihene n'ubundi bufasha bwo mu buzima busanzwe bwa buri munsi mu kubaka umuntu mu bantu ababana nabi mu miryango yabo nabo baregerewe maze bafashwa kurwanya amakimbirane mu miryango ahubwo bashishikarizwa kwiteza imbere uyu munsi bageze heza
nkuko bubwa bo babyivugira byari bimeze nabi cyane tubanyeho nabi ariko ubu ngubu ndabona ko birimo bigenda bigenda nta kibazo makimbirane yaturukaga yuko umugabo yanywaga gasinda yaza nyine byagera mu rugo tukamubaza ati se mu rugo urabona bimeze gute ko abana bakeneye kujya kwiga mituweli bizagenda gute umugabo nyine nkabona ntabyitayeho yatwigenda twigisha umwe tugenda tubifata ubu natwe tumaze kugera aho twigeza natwe ubwacu kuko bimwe twagiye tubyumva ami yagiye duhugura ku bubanire bwiza yuko umugabo nyine tugomba gufata umugabo neza mu rugo ariko uyubanye neza mu rugo n'umugabo byose birashoboka imiryango yabanaga nabi nyuma yo gusubira kubana neza nabo bateye igiti cy'amahoro kigaragaza umubano mwiza mu muryango wabo iza no kudutera igiti aricyo kiki ngiki cy'amahoro aricyo gisobanura iki amahoro mu ngo zacu ubundi iyo tumubona ko iyo twari turi mu ngo tubana nabi mu ngo n'imirire mu bana ntiyari myiza iraboneka igiti cyabuka kirera tugakuraho imbuto tugaha abana bacu kanatwe natwe tukarya tukagira imibereho myiza ndumva rero naba rwose muri make nashima umuryango wa mikuba ko yatugiye neza ikatworoza ikaduha n'iki giti ari urugemwe tukagiterana n'umufasha wanjye ndumva ngo ibyo ari byose ibintu ari bizima nta kibazo gihari mu rugo rwacu tutarabona umuryango wami twahoraga mu ntonganya tugahora mu mahane turwana rugo rwacu ntabwo byari bimeze neza ariko aho tumariye kubona umuryango wami waratwigishije utubwira ibyiza byo kubana neza twateye igiti cy'amahoro igiti kigarura amahoro mu muryango ndetse no mu baturanyi iki giti cyacu cyavoka ni igiti tuzajya tugaburira abana ni igiti tuzajya tubasha no guha abaturage bacu urabona ko cyarabije rwose abakobwa babyaye imburagihe ami yarabegereye ibafasha mu kwisanga mu muryango bamwe bigishwa imyuga abandi bihangira imirimo bivana mu bwigunge bifashije kwa uyu munsi kandi batunza abana babo bajyaga batubona nyine n'umukobwa wabyariye iwabo bakavuga ati nturi umuntu raza bakajya batwegeranya bakadutuma ababyeyi bakatubwira ati nubwo umukobwa wabyariye iwabo ntabwo bisa mwita umugore ngo niba uri mama we ahite muhinduka abagore mwese ubuzima bwarahindutse nuriya mfatanyabikorwa wo muri ami yabibabwira uko yaje adusanga ntabwo ariko uyu munsi tumeze noneho by'umwihariko aho twaboneye imashini nawe byahise bihinduka ubu ngubu ndabasha kurinda umwana nkajya mu bimina njyewe nyine nka Francine mbana na murumuna wanjye n'umwana wanjye ndabatunze ndagurira imyenda nkabashakira ibyo kurya nta kintu twebwe tujya tubura kubera iyi mashini ariko ahanini ntabwo ari ibanga njyewe mu cyumweru nizigama mu 2400 bahuguwe muri gahunda ya shuri nunguke yabafashije gutera intambwe baratinyuka bihangira imirimo kandi ibyo bagezeho ni urugero rw'ibishoboka mu kwiteza imbere mu gukomeza iterambere twibakira u Rwanda twifuza ami yafashije amatsinda yo kuzigama no kugurizanya iyatera inkunga mu rwego rwo kuyongerera ubushobozi ngo abanyamuryango bayo babashe kubona inguzanyo nta nkomyi yewe imaze kunyegera ngishije muri shuri nunguke nagiye mu itsinda nteruramo amafaranga 50,000 njyana mu isoko gucuruza curuza ibishyimbo naracuruzaga ari ku gishoro atari cyinshi nza guteruramo n'andi nongereza yandi ifite njyewe ibyo curuza igishoro maze kugeraho ni 5,000 nagiye nguramo ingurube ndimo ndanizigama mfitemo n'ihene ubu mu itsinda maze kugezamo 52,000 ami kuko ndayishimira kuko yankuyeho ndagura mituweli z'abana nkafasha umugabo ndagenda mu isoko nkabagurira umuceri tukarya nkamenya iniforume y'abana nkamenya ko abana bagiye ku ishuri ariko uyu munsi kubera ami yankuguye nkamenya uburyo shore nunguke ikorwa ndandika nkamenya icyo ninjije mu kwezi iterambere rirambye n'iry'umuturage yagizemo uruhare rutaziguye ibyatumye association modeste et innocent ami
ifasha abaturage kugira uruhare mu mihigo igenamigambi ndetse n'itegurwa ry'ingengo y'imari yaho batuye. Ibi byagezweho binyuze mu ikoreshwa ry'ikarita nsuzumamikorere Community Scorecard. Abaturage bashima uko iyo karita yabafashije kugira uruhare mu bibakorerwa. Ikintu cya mbere na mbere ndabaza gushimira umuryango ane kuko ariyo wadutekerereje gushyiraho itsinda ryitwa imboni z'imiyoborere myiza, rikaba ari ryo ryaduhaye ubumenyi bwo kumenya uburyo umuntu azakora ubuvugizi. Gukora ubuvugizi rero habagaho uburyo gutega amatwi abaturage, uburyo batanga ibitekerezo, noneho tukumva ibibazo bihari hakabaho uburyo twakoraga ikarita suzumamikorere, ibibazo bakabizamura. Iyo babizamuraga buri kibazo twagihaga amanota tukareba ikibazo kiruta ikindi gikenewe cyihutirwa tukagikoraho ubuvugizi. Rero ikintu cyabanje twabonaga ikintu kibangamye cyane ari riteme. Yego hari n'ibindi nabyo tugikorera ubuvugizi ariko cyane cyane cyihutirwaga ni iki kiriteme. Iriteme ryari ribangamye kuko izi nzira zari zarafunzwe ku buryo abantu bari basigaye bakoresha tarasiporo ihenze, ariko ubu ngubu rwose umuturage arahendukirwa gukora Huye na Nyaruguru. Barakifite n'akamaro kuko mu byo twakoze ubuvugizi byose iki rwose kirashimishije ku rwego rwo hejuru. Nabyo byaradufashije cyane kuko nk'ababaga baturuka mu bya hariya muri Kigende ntabwo bashoboraga kuba banyura ahangaha nk'iyo imvura yabaga yaguye, ariko biratworohera ibinyabiziga byose birahaca ari ibiva muri heri bijya Nyaruguru birambuka twese tugahahirana mu buryo bworoshye. Ibyagezweho n'umuryango Association Modeste Innocent ni byinshi kandi birashimwa ku mpande zose. Inzego bwita za Leta ko nta shiti imikoranire myiza yabyo na AMI yageze ku ntego nyinshi kandi zishimishije. Ibimaze kugerwaho bitanga imbaraga yo kuguma mu ngamba kugira ngo n'ibindi byinshi bigerweho. Ubumwe n'ubwiyunge bushinze imizi kubera Association Modeste Innocent. Iterambere ririmo ririhuta ryose AMI bigize mu ruhare. Intambwe yagezweho irashimishije kandi byinshi bizakomeza gukorwa.